ubungubu twataye agaciro kubwo kutabona ibyo kujya nyine mu shamba barabakuyemo bakoramo basogokuru n'abasogokuruza. The Batwa entirely, they depended on the resources from the park. If we don't conserve the little resources that were remaining, they were all coming to extinction. Icyabayeho baje bari ku government iri kwiruka kubatwa kuri twebwe. Uramenye icyo gihe bakoreshaga n'imbunda. Ugize umwaka wa gapfa, ukize agakira. Impamvu igitumo baririmba. So niyo mvunika azamo n'agahinda karimo. Kuko nakubwiza ukuri ibyo maze kureba aho ngeze hano ishyamba ntiryagarurirwa ngo umutwarisi wawe.